Musaza. Yes, bro. Ikintu navuga ni happy birthday in then. Thank you, bro. Ariko hari impano naguteganyirije tu. Okay, thank you, papa wanje. Mwanga ntimwamenye, dore ko abasitari babitoreye kinyamusiga cyane inyamamare. Inyamamare muri zirikana sha, urumva hari umuntu wakuyoberwa? Okay, uba mu mwanya nyine bakubwira akantu gato. Ndabizi ko bwije dushobora no kuryama, ariko n'umunsi wawe ugomba no kuba nyine wihanganira abagukunda. Yeah, nta kibazo, papa wanje, kabisa. Urabizi, much respect, isaha n'isaha wowe mpfa kubona izina ryawe gusa. Okay. Itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10, itariki y'amateka, imvano y'ibyishimo n'umunezero, inkomoko yo guseka, kuko ariyo tariki Imana yemeye ko tugira umugisha, ibyishimo bidasanzwe, ndetse hamwe tuzagira wa muhungu uza mu buzima, byaba kubw'umuryango wawe, abavandimwe bawe, ababyeyi, inshuti, abo mwiganye, abo mwariranywe, abo mwakoranye, ndetse kugeza n'uyu munsi. Davi, ahari biragoye ko umuntu yasobanura uburyo bw'agaciro gakomeye, cyangwa se ngasobanurira uruhare ugira ndetse n'umusanzu utanga muri uyu muziki nyarwanda. Amagambo uririmba, amagambo uvuga, imico yawe, imyitwarire yawe. Ntidushaka kuba nk'abandi ngo tuzakuvuge watabarutse, tugupositinge utabibona, tugushimire ahari udashoboye no kubyumva. Niyo mpamvu dufashe uyu mwanya kuri uyu munsi wawe w'amavuko, iyi tariki ya 7 z'ukwezi kwa 10, ngo tukwifurize isabukuru nziza, umunsi mwiza w'amavuko. Wiyiteho, wireberere, kandi umenye ko tugukunda cyane. Ni ukuri w'agaciro gakomeye kuri twe, byaba twe n'inshuti zawe, mu kazi ukora, mu itangazamakuru, mu buhanzi, mu muryango, ku babyeyi, ku bo mwiganye, abo muturanye, abo musangira, abo mugendana, ndetse iteka n'uburyo witwara ni igisobanuro gihambaye, kuko ari isomo ry'ukuri ku rubyiruko nkatwe. Davi, ari uyu munsi wawe umuntu avuze byinshi, cyangwa se akurasa amashimwe, cyangwa se akavuga ibyiza byawe, bwacya bukira, ariko igihe ni iki ngo umenye ko tugukunda. Uyu mwaka Imana ikongereye kubera umwaka w'umugisha, waguke muri byose, ubone amafaranga, ubone ubuzima, ubone ubugingo, kandi ikindi kirenze byose, waguke mu mpano, izina ryawe rikomeze kwaguka nk'uko usa, nk'uko uteye, nk'uko ureshya, uko witwara, uko uvuga ndetse n'uko utekereza, bizahwane n'umugisha Imana igomba kuguha. Sinagusabira imodoka kuko nabasabye bike cyane. Sinagusabira ibyo ugomba gutunga kuko ntazi neza ibyo wifuza. Reka ngusabire ko Imana ibana nawe, byose izabikomere. Ingenzi usigasa n'inyamamare, nifurije isabukuru nziza kuri uyu munsi wawe. Darive, ndagukunda cyane kandi uri agaciro gakomeye cyane. Imana ikurinde, kandi reka uyu mwaka ukore umwaka w'ibitangaza. Urakoze cyane. Hari ikindi mbaza? Oh, hallelujah, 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 bro. Amina, amina, papa wanjye, émotion zamfashe mu gihe MC. Imana iguhe umugisha yo, bro. Imana yo mu ijuru yo yonyine irinda abantu, ikohereza abamarayika, igatanga imigisha myinshi. Nifuza yuko isaha ku isaha Imana yajya ikubera buri kimwe cyose wifuza kabisa.